ko Yesu ari hafi, isi murikirwe n'umucyo, maze Yesu agaruke. Nimusingize uwo mwana w'intama watambwe, nimwamamaze ko Yesu agiye kwima. Reka dushimire Imana cyane, reka tuyishimire kugira neza kwayo kwinshi, reka tuyishimire ko n'ubundi iduhereje akanya keza kugira ngo twongere twumve iki tubwira binyuze mu ijambo ryayo. ngira ngo ubwashize twari turimo twigana n'ubundi igitabo cy'intambara ikomeye, ntabwo twari tuzi yuko uyu munsi n'ubundi aka kanya dushobora kongera kukageramo, ariko Uwiteka arabyemeye kuko afite umugambi mwiza kuri twe, izina rye nirihabwe icyubahiro. Imana ishimwe cyane kuko niyo yabyemeye kandi irifuza ko iki gitabo tukiga, kubera ko kiduhishiye amakuru menshi cyane ajyanye n'iminsi dusohoyemo ndetse n'ibihe tugiye kwinjiramo. Ndinginga cyane Imana kugira ngo ibane natwe ubwo tugiye kongera kubumbura iki gitabo, kandi ndinginga cyane kugira ngo umuntu wese aya magambo tugiye kwigana yazageraho azamubera umugisha. Kandi ndinginga cyane ngo ubwo twatangiye kwiga ibyigisho by'intambara ikomeye, ibyigisho 42 bigize iki gitabo, tukaba tugeze ku cyiciro cya 12, hasigaye ibyigisho 30. Ndasaba Imana cyane ngo Mwuka Wera uko duteraniye hano, uko tujya tuhateranira, azatwigaragarize, kandi mu by'ukuri aya magambo turushaho kwiga azaduhe umwiteguro ukwiriye w'igihe turimo ndetse n'igihe tugiye kwinjiramo. Reka rero ndarike umuntu wese kugira ngo abe maso, ahasigaye twinjire mu cyisho cyacu. Ubwashize turimo twigana nibwo twarebye igice cya 11 cyatubwiraga ubuhakanyi bw'ibikomangoma mu Budage. Ubuhakanyi bw'ibikomangoma igice cya 11 nicyo cyatubwiye, ariko twabonye yuko ibyo bikomangoma byavugwaga ari ibikomangoma byo mu Budage. Byahakanaga iki? Twabonye yuko byahakanye imyanzuro yari yafatiwe mu nama y'Isipire. Iyo nama ni inama yari yafashe icyemezo nyuma yuko yisubiyeho ku byari byafashwe mu nama y'Isipire cya 526. Iyo nama y'icya 529 twabonye yuko iyo nama yabereye Isipire, umwami Sharire wa gatanu yatumye icyegera cye bita Feridina, nuko noneho bagera ku mwanzuro uvuga yuko amabwiriza cyangwa se amategeko yafatiwe abagorozi i Worms yagombaga gushyirwa mu bikorwa, kandi agashyirwa mu bikorwa mu bihugu byose, ndetse ku buryo bageze ku mwanzuro w'uko nta mugorozi mushyashya nta muntu mushyashya wagombaga kongera kwakira inyigisho y'ubugorozi, ndetse bagera ku mwanzuro w'uko mu gihugu cyose ubugorozi bwari butarageramo nta butumwa bwa kigorozi bwari bwemerewe kongera kwigishwa muri icyo gihugu. Maze noneho icyo kintu bakigeraho kuri uwo mwanzuro mu nama y'Isipire cya 529, ariko babogera kuri uwo mwanzuro mu by'ukuri abagorozi cyangwa se abari barayobotse ubuprotestanti batemeranywa n'uwo mwanzuro. Igero bari bamaze kugera kuri uwo mwanzuro, twabonye yuko bimwe mu bikomangoma byari byatumiwe muri iyo nama kugira ngo bishyire umukono wabyo kuri iyo nyandiko n'ayo mategeko yari atowe, twabonye yuko byaje kugera ku rwego rw'uko bimenya neza ndetse bisobanukirwa ko ubutumwa bwa kigorozi bwa Martin Luther ari ukuri, maze noneho bihagarara bishikamye, byanga kwemera iyo myanzuro. Ibi bikomangoma twabonye yuko ari ibikomangoma byari byarabaye n'ubundi mu nama y'Worms
cyangwa se igihe Martin Luther yahamagarwa mu nama nkuru imbere y'abategetsi i Worms, hari ibyo bikomangoma, maze igihe Martin Luther yisobanuraga, ibyo bikomangoma bikorwa ku mutima. Cyakoze ngo muri byo ngo hari ibyabaye nka Nikodemu, ntibahita kubagaragaza uruhande barimo, ariko baremeye ubutumwa bwa Martin Luther. Igihe rero noneho bari bahamagawe muri icyo gihe, nibwo ngo bagaragaje uruhande barimo, kandi barugaragaza bakoresheje inyandiko banditse, ndetse bayishyiraho n'amakashe yabo. Twabonye yuko ibintu byari bikomeye cyane. Isipire bandika bwa mbere bagaragaza uruhande barimo, ndetse ku nshuro ya kabiri tubona yuko bagomeje kubongoshyushya no kubahendahenda, ariko bagomeza kugaragaza yuko bagomba guhagarara mu ruhande rw'Imana. Bwa nyuma rero icyo cyegera cyaciye iteka kimera nkaho kigiye kubibahatira, ariko twabonye yuko bahagaze bashikamye cyane, batigeze bagambura ku kuri kw'ijambo ry'Imana, kugeza ubwo ngo umwami Sharire wa gatanu noneho yaje kwihamagariza inama, ayihamagaza aho bita Augsburg. Noneho ntiyagira undi muntu yohereza, aba ari we wiyizira kugira ngo arebe ko icyo kibazo cyari kiri hagati ya leta zifatanyije n'ubupapa, ariko cyari kiri hagati ya leta zifatanyije n'ubupapa n'abagorozi, arebe ko cyakemuka. Ariko igihe iyo nama yateranaga, twabonye yuko ngo aribwo banditse noneho urwandiko, maze noneho bose bashyiraho n'amasinya yabo, bagaragaza uruhande bahagazemo, ko nta wundi mwami bagomba kwemera mbere y'abandi bami bose, uretse umwami w'abami n'umutware utwara abatware, Yesu Kristo. Igihe bari bamaze guhamya ibyo bintu, twabonye ikintu gikomeye cyane, uburyo Martin Luther we atigeze yemererwa kujyayo, kubera ko iteka ry'Uwo ryari ryaramuciye. Ariko ngo Martin Luther yari arimo asenga cyane, ndetse amagambo yanditse ngiye kuyabasomera kugira ngo twongere dutekereze neza, kandi turebe natwe icyo turi gusabwa muri iyi minsi. Martin Luther igihe ngo bajyaga kwitaba aho ngaho Augsburg muri iyo nama ya nyuma yari ibaye kugira ngo bagire imyanzuro bageraho, ntabwo yagiye muri iyo nama Augsburg, ariko ngo yasigaye asenga kugeza ku rwego rw'uko ngo amasengesho yasenze yagize imbaraga zikomeye cyane mu byemezo no gukomera kw'abari bagiye muri iyo nama icyo gihe. Rero ku ipaje y'151 Martin Luther hari amagambo yanditse igihe iyo nama yari iri kuba, yari iteranyije abagorozi ndetse n'abategetsi bashaka kubagamburuza. Martin Luther ku iparagarafe ya gatatu muri kino gitabo cy'intambara ikomeye ku ipaji ya 51 yanditse amagambo akomeye cyane, kandi aya magambo twabonye yuko mu by'ukuri ariyo magambo ubu dukwiriye gutangira gutekerezaho, kubera yuko ibyayo bisa neza n'iby'ibihe turimo. Baranditse baravuga ngo igihe abanzi bakomeye bashyiraga hamwe kugira ngo basenye ukwizera kuvuguruye, kandi inkota ibihumbi byinshi zikaba zarasaga n'izikubanguriwe, Martin yaranditse ati Satani ari kwenyegeza uburakari bwe, abayobozi b'itorero batubaha Imana bari mu bugambanyi, kubw'ibyo twugarijwe n'intambara. Nimwingingira abantu kurwanisha kwizera no gusenga bafite umwete imbere y'intebe ya cyami y'Imana, kugira ngo abanzi bacu nibamara gutsindwa na mwuka w'Imana babone ko nta kindi bakora uretse gutanga amahoro. Icyo dukeneye kuruta ibindi, ari nawo murimo w'ingenzi dufite, ni ugusenga. Reka abantu bamenye ko bageramiwe n'ubugi bw'inkota ndetse n'uburakari bwa Satani, nibasenge rero. Hari andi magambo ari ku ipaji 152 ku iparagarafe ya 2 bakomeje bavuga ngo amasengesho yo mu rwihero yavaga mu imbaraga yanyeganyeje isi mu gihe cy'ubugorozi bukomeye. Aho mu rwiherero niho abagaragu b'Imana bashingiraga ibirenge byabo mu masezerano yayo biturije. Mu gihe cy'amakimbirane yaberaga Augsburg, niyo nama ndayamabwiraga, ntabwo Luther yamaraga umunsi adafashe nibura amasaha 3 asenga, kandi agatoranya ayo masaha mu masaha y'igihe cyiza cyo kwiga. Ubwo yabaga yiherereye mu cyumba cye, abantu bumvaga asuka imbere y'Imana ibiri mu mutima we mu magambo yo kuramya, kubaha ndetse n'ibyiringiro, nk'igihe umuntu avugana n'inshuti ye. Yaravugaga ati nzi neza ko uri umubyeyi wacu n'Imana yacu, kandi kutazabura gutatanya abatoteza abana bawe.
kubera ko wowe ubwawe uri kumwe natwe muri aka kaga, uyu murimo ni uwawe kandi ni wowe watwemereye kuwukora. ku bw'ibyo rero data turengere. Martin Luther ngo yajyaga mu cyumba cye ari gusenga, ikintu yari yishingikirije ngo ni isezerano ry'Imana. Tugira indirimbo ya 216 muri iyi minsi nsigaye numva nkunze cyane, ivuga ngo nshikamye ku masezerano. Ayo magambo nsigaye nkunda kuyibuka cyane kandi nkumva aranejeje. Indirimbo iravuga ngo nshikamye ku masezerano y'umukiza wanjye mpora nsingiza, nzahora musingiza ndanguruye, nshikamye ku masezerano. Ndagira mbabwire yuko ubu ngubu ijuru riri kudusaba gushikama ku masezerano. Hari amasezerano y'uburyo Imana izabana n'ubwoko bwayo mu bihe by'amakuba. Hari amasezerano y'uburyo Imana byiteguye kuduha imbaraga y'akaburarugero, imbaraga izadutera gutinyuka imbere y'ibihanyaswa abami bo mu isi abategeka, imbaraga izadushoboza kuvuga ubutumwa bwayo tudakebakeba, nk'uko aba bagorozi tubabona ahangaha bagiye bavuga kandi bashize amanga. Kugeza iyi saha hari igihe twikabakaba tukumva ibyo bintu biraturenze, ariko isezerano ry'Imana riratangaje. Renebwe ndabinginga kugira ngo muri iyi minsi, nk'uko Martin Luther yabivuze, ngo nimwingingire abantu gusenga bafite umwete imbere y'intebe ya cyami y'Imana. Kandi igihe dusenga dukwiriye kwiga gusengesha Bibiliya twifashisha amasezerano, dore ko Imana ibyo yavuze ntago yabeshye kandi Imana irashoboye. Rero nitwiginga Imana mu masengesho yacu, ariko twifashishije ibyo yivugiye cyangwa se twishikije ku masezerano yayo, aricyo cyitwa gufatira Imana ku ijambo ryayo. Ndagira mbabwire yuko Imana ntabwo izabura gusohoza icyo yivugiye, izarwana ku cyubahiro cyayo. Bavandimwe ndabinginga cyane kugira ngo ibi bintu turi kwiga bigire ikindi kintu bituremamo kidasanzwe. Kandi reka mbabwire, ubu tugeze mu gihe aho ibintu byo gukina n'iby'Imana dukwiriye kubishyira ku ruhande, tukajya mu bintu tubirimo neza cyangwa se tukabivamo, kubera yuko igihe tugezemo ni igihe cyitwa igihe cy'ishiraniro. Ndagira mbabwire yuko imikaka ya Satani iratwasamiye kurenza uko dushobora kubibona. Iyaba Imana yari duhumuye ikadukorera nk'ikintu yigeze ikorera umugaragu wa Elisa bita Gehazi, igihe Elisa ngo yarebaga Gehazi akabona hari ibintu atitegereza, ariko Elisa we mu kwizera yarabirebaga. Noneho kugeza ubwo Elisa yasabye Imana ati basi humura amaso ya Gehazi abashe kureba ibintu nk'uko biri. Imana iyaba ari duhumuye amaso tukareba iyi ntambara uburyo iri kuza isuma, tukareba uburyo umwanzi yamaze kutwubakaho uruzitiro. Nigeze mbwira abantu mu byigisho byashize turi kwiga ikigo cyangwa ngo amahirwe ya nyuma, mbabwira uburyo Yerusalemu bigeze bahabwa amahirwe ya nyuma, kandi Yesu Kristo akababurira cyane abinginga, akababwira ati umwanzi azabubakaho uruzitiro, azabagota impande zanyu zose, azabatsembana n'abana be batuye hagati muri mwe, ngo ntibazamenye igihe ngo ntazabasigiriwe rigeretse ku rindi, kuko batazaba baramenye igihe bagendererewe. Ayo magambo ari muri Luka 19 ku murongo wa 41 ugakomeza kugeza 44. Iyo ndebye ukuntu ubu ngubu umwanzi yamaze kutwubakaho uruzitiro, iyo ndebye ukuntu intambwe yose iri guterwa ifite ikigendereye ku bugingo bwacu, ndibaza cyane, nkibaza umuntu uburyo ibyo bintu abitekereza, kandi nkibaza n'imyanzuro umuntu ari gufata. Iyo mbonye mu by'ukuri ibi bintu tutabitekerezaho neza, mbona neza yuko amateka yahashize ntabwo yigeze atubera kabarore. Kandi ndagira mbabwire yuko ibi bintu dukwiye kubitekerezaho cyane. Ikigo cya 12 tugiye kwiga muri kano kanya kiravuga ngo ubugorozi mu Bufaransa. Ubugorozi mu Bufaransa ni ikigo cya 12. Iki cyigisho nacyo kiratangaje cyane, kubera yuko ndagira mbabwira ikintu buriya cyagiye kiba mu mateka y'isi. Iteka ryose iyi ni intambara dufite, intambara iri hagati ya Kristo na Satani. Buri gihe cyose nimujya kureba amateka yagiye aranga isi, muzajya mubona yuko ni intambara ihora ibisikana. Ubona yuko buri gihe cyose Imana iba yifuza kumurika umucyo wayo kugira ngo urasire abantu, ariko Satani nawe abarwana kugira ngo uwo mucyo awuzimye. Rero muzabona yuko mu mateka, wenda reka mbahe nk'urugero,
muhereye nko mu gihe cy'abacamanza. Nimujya kwiga iby'abacamanza ba Isiraheli, muzabona yuko iteka ryose ngo hazaga umucamanza mwiza, maze ngo umucamanza yamara kuza Isiraheli ikajya mu bihe byiza, ariko nyuma y'igihe gitoya uwo mucamanza ngo yapfa, ukajya kubona ukabona hahise ko haza ibindi bihe by'umwijima. Ibintu bigenda bisimburanwa kugeza ubwo habayeho abacamanza ba nyuma, abacamanza ba nyuma, abana ba Samweli, ariko nabo byasoje mu by'ukuri bameze nk'aho bashyize Isiraheli mu kintu cyitwa umwijima. Ibyo bintu bigenda bisimburana. Uwo mwijima umugabo bita Sawuli awukomerezamo, ariko Imana n'ubundi iza guhagurutsa umuntu bita Dawidi, azana umucyo. Muzareba uburyo iteka ryose umucyo ugenda ubisikana n'umwijima. Nibwo rero n'aha ngaha bimeze iteka ryose. Icyo kintu mu mateka ya Gikristo, mu rugendo rwa Gikristo, niko bikunda kuba bimeze. Umucyo uraza, mu kanya Satani akazana umwijima. Kandi nimusoma mu cyihisho cyitwa ngo ububyutse bwo muri iki gihe, muzabona ikintu umuja w'Imana yanditse, yagaragaje uburyo iteka ryose ububyutse Satani yakunze kubukurikiza umwijima ukomeye cyane. Uburyo abantu akenshi cyane iyo bakangutse, iyo bamaze gukanguka, iyo batabaye maso, ibyo bihe by'ikanguka bikurikirwa ngo n'ibihe by'umwijima ukomeye cyane. Aha rero naho niko byagenze. Iyo turebye nko muri kino gice kivuga ngo iterambere kivuga ngo ubuhakanyi bw'ibikomangoma, cyari cyabanjijwe n'ikindi gice cyavuga ngo iterambere ry'ubugorozi mu Budage. Tubona uburyo mu Budage ubugorozi bwateye imbere, kandi tubona uburyo ari amagambo. Igihe twasozaga kiriya gice cya 10, twabonye uburyo ngo byasoje ubugorozi mu by'ukuri bumeze nk'ubwiganzuye. Igice cya 11 tubona uburyo ibikomangoma byahakanye bihagaze ku byo byizeraga. Ariko biratangaje urebye ikintu cyabaye mu gice cya 12, uburyo noneho hahise ko hakurikiraho ikintu cy'umwijima bitewe n'ikintu cyabaye mu Bufaransa. Mbese byagenze gute? Aha turahabona umwami bita Francis wa mbere. Uyu mwami bita Francis wa mbere yari yariyemeje kuzimangatanya umucyo w'Imana, kugira ngo ubugorozi bwose bwari bumaze kugerwaho bwose abusubize inyuma, maze umwijima w'ubupapa wongere usagambe. Ku iparagarafu ya mbere baranditse baravuga ngo ubuhakanyi bwabereye Isipire no kwatura kwizera kwabereye Augsburg. Isipire nababwiye n'iriya nama yari yahuje ibikomangoma byari byaraciye ubugorozi, ndetse n'umwami Sharira wa gatanu wari ufatanyije n'ubupapa ndetse n'andi mahanga barwanya abagorozi. Aho hantu rero Isipire avuze ngo ubuhakanyi bw'ibyo bikomangoma byabereye Isipire no kwatura kwizera kwabereye Augsburg. Muri ya nama nyuma nababwiye aho banditseho rero bakayishyiraho imikono yabo, maze bikagaragaza intsinzi y'ubugorozi mu Budage. Byaje gukurikirwa n'imyaka y'intambara n'umwijima. Ubuprotestanti bwasaga n'ubugiye gusenyuka burundu, kubera ko bwari bwaciwe intege n'amacakubiri yabaga mu babushyigikiye, kandi n'abanzi bakomeye bari babwugarije. Abantu ibihumbi byinshi bashirishije amaraso yabo ikimenyetso ku buhamya batangaga. Intambara yadutse mu baturage. Umurimo w'ubuprotestanti wagambaniwe n'umwe mu bakomeye bari barawinjiyemo. Abakomeye mu bikomangoma byari byarayobotse ubugorozi bashyikirijwe umwami w'abami, kandi bagakurubanwa nk'imbohe, bavanwa mu mujyi bakajyanwa mu wundi. Nshuti bavandimwe, ndifuza yuko Imana, ubwo turi gusoma aya magambo, buri jambo ryose umuntu wese yajya aritekereza, kuko nitubitekereza neza tukumva ibintu bidutegereje, dushobora kumva imbaraga umuntu wese akeneye, kandi akumva yuko izo mbaraga ntizishobora kuva mu masengesho yayandi asanzwe dusanganywe. Ni imbaraga zigomba kuva mu mushyikirano n'Imana wimbitse. Nge nk'ubu iyo nsoma nk'iki kintu nkavuga ngo bakurubanaga umuntu bakamukurubana, bavuze ngo abantu ibihumbi byinshi bashirishije amaraso yabo ikimenyetso ku buhamya batangaga. Intambara yadutse mu baturage. Umurimo w'ubuprotestanti wagambaniye n'umwe mu bakomeye bari barawinjijwemo. Abakomeye mu bikomangoma byari byarayobotse ubugorozi bashyikirijwe umwami w'abami, kandi bagakurubanwa nk'imbohe, bavanwa mu mujyi bajyanwa mu wundi. Ariko muri icyo gihe cyasaga n'intsinzi ku mwami w'abami, yaje gutsindwa. Yabonye umuhigo
yibwiraga ko afite umuhigo wibwiraga ko afite umucika, maze amaherezo biba ngombwa ko inyigisho mu buzima bwe yari yariyemeje kuzarimbura azireka zigasagamba. Yari yarashyize mu kaga ubwami bwe, umutungo we ndetse n'ubuzima ubwabwo, agendereye kurimbura icyo bitaga ubuyobe. Noneho yabonye ko ingabo zishiriye ku rugamba, umutungo we ukendera, umuvurungano wugarije intara nyinshi mu bwami bwe, mu gihe ukwizera yari ashishikariye kurwanya kwarushagaho gukwira ahantu hose. Sharire wa gatanu yarwanyaga imbaraga ishobora byose. Imana yari yaravuze iti umucyo ubeho, ariko umwami w'abami we yashakaga ko umwijima ugumaho. Igihe ubugorozi bwari bumaze gutera imbere, mu Bufaransa habonetse uyu mwami bita Sharire wa gatanu. Uyu mwami yari umwami umeze nk'ukorerwamo na Satani ku rugero rukomeye cyane, maze mbese mu yandi magambo yari ameze nk'uhagaze mu cyimbo cya Satani. Arangije arahagarara aravuga ati uyu mucyo ubugorozi buri kumurika ngomba kurwanya nivuye inyuma, maze nkimakaza umwijima. Kugeza ubwo ngo yateje imivurungano, ibihugu bisubiranamo maze biricana. Ariko muri icyo kintu kimeze nk'umuvurungano hagati y'amahanga, byasoje abona yuko icyo ari gusarura gusa ari ugutakaza imbaraga, nyamara akarushaho kubona yuko ubugorozi burushaho kugenda bujya mbere. Kugeza ubwo ibyo bintu ngo byagiye bimuca intege, maze Imana ihagarikira abantu bayo nk'uko tugiye kubareba. Abantu Imana yakoresheje, nifuza yuko tugenda tubareberaho, kandi natwe abo bantu bakadutera kumva mu by'ukuri ubutwari dukeneye muri kino gihe cyacu. Uko ubugorozi bwarushaho kurwanywa, iyo turebye ku iparagarafe ya nyuma, paje 153, paragarafe ya nyuma kuri kino gice, tubona yuko Imana yaje guhagurutsa umugabo bita Lefebvre. Paragarafe ya nyuma baravuze ngo mu Bufaransa mbere yuko bumva izina rya Luteri nk'umugorozi, umuseke wari waramaze gutambika. Umwe mu babaye nyambere kwakira umucyo ni umugabo wari ukuze witwaga Lefebvre. Yari afite ubumenyi buhanitse, akaba yari umwarimu mukuru muri kaminuza y'i Paris, kandi akaba yari umuyoboke wa papa w'umwizerwa kandi w'umunyamwete. Igihe yakoraga ubushakashatsi ku bitabo bya kera, umutima we werekejwe kuri Bibiliya, maze atangira kuyigisha abanyeshuri be. Ndajya mbabwire yuko uyu muntu bita Lefebvre niwe muntu wa mbere wakiriye ubugorozi mu Bufaransa. Inyigisho n'ubundi zasaga n'izo Martin Luther yigishaga, maze Lefebvre atangira kuvuga ubutumwa, kandi ubwo butumwa Lefebvre yavugaga iyo uburebye neza ubona yuko n'ubundi bwahuraga n'ubwa Martin Luther. Uyu Lefebvre rero ikintu yakoze ni iki. Reka turebe n'ubundi ku ipaje y'154, paje y'154. Ariko mbere yuko wenda tureba ku ipaje y'154, reka turebe ku ipaje y'155. Lefebvre umurimo yakoze ni uwuhe? Ubundi Lefebvre, paje y'155, Lefebvre nk'uko hano tubibonye ngo yasomye igihe yakoraga ubushakashatsi ku bitabo bya kera, umutima we werekejwe kuri Bibiliya, maze atangira kuyigisha abanyeshuri be. Ubundi uyu mugabo ngo yari umuyoboke w'ubupapa cyane, ariko igihe ngo yigaga cyane, yiga iby'inyandiko za kera, yiga iby'abatagatifu, yaje kugera ku kuri kw'ijambo ry'Imana, atangira kugenda abona amakosa nk'uko ibintu byagendekeye n'ubundi Martin Luther, nawe ngo niko byaje kumugendekera. Noneho aza kugera ku mwanzuro wo kubona ko inyigisho z'itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma zirimo ibinyoma byinshi cyane bidahuye n'icyo ijambo ry'Imana rivuga. Guhera icyo gihe nibwo yatangiye noneho gukora ubugorozi. Iyo turebye ku ipaji 155, wenda dushobora kubona umurimo Lefebvre yakoze. Paje 155, paragarafe ya nyuma baravuze ngo Lefebvre yatangiye gusobanura isezerano rishya mu Gifaransa, igihe yari amaze kubona yuko hari ibinyoma itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma ryigishije. Mwuka w'Imana yahise kamuhatira gutangira gusobanura Bibiliya, isezerano rishya, mu rurimi rw'Igifaransa. Kandi muri icyo gihe ubwo Bibiliya yasobanuwe na Luteri mu rurimi rw'Ikidage yasohokaga mu icapiro i Wittenberg, nibwo isezerano rishya risobanuye mu Gifaransa ryasohotse imo.
umwepiskopi w'Imo yakoze uko ashoboye kose kandi atanga n'umutungo ushoboka wose kugira ngo akwirakwize iryo sezerano rishya muri za paruwasi yayoboraga, maze bidatinze abaturage b'Imo bose bitungira ibyanditswe byera. Ndajya mbabwire yuko umurimo uburyo wagiye waguka ni mu buryo bw'igitangaza. Murabona yuko umwami w'abami uyu bita Francis wa mbere yari yahagurukiye kurwanya ubugorozi, ariko nguko yaburwanyaga niko yajyaga akabona mu buryo atari yiteze hari abantu bahagurutse ndetse bari bashyigikiye ubupapa, ariko bavumbuye ibinyoma by'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma, maze bagashyira ukuri ahagaragara. Uyu mugabo bita Lefebvre mu by'ukuri niwe watangije ubugorozi muri icyo gihe gishana cyane cy'ubuyobe umwami yashaka gukwirakwiza. Nicyo gihe Imana yazamuye mu uno mugabo wari warakurikiye inyigisho z'itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma, ariko nawe akaza kumenya ubuyobe bifite nk'uko Martin Luther Imana yamumurikiye. Rero Lefebvre amaze kumenya umucyo, tubonye uburyo yatangiye kwandika Bibiliya kandi akayikwirakwiza. Ubu bugorozi rero Lefebvre yaratangije ntabwo bwaje guhita ko busubikirwa aho ngaho, ahubwo Imana yagiye n'ubundi igenda izamura abandi bagabo baza gushyira kongerera imbaraga n'ubundi ubugorozi muri icyo gihugu cy'ubuhakanyi cy'Ubufaransa. Iyo turebye ku ipaji 54 tubona undi mugabo n'ubundi Imana yahise ko ihagurutsa kugira ngo n'ubundi agomeza atere imbaraga umurimo w'ubugorozi. Ku iparagrafi ya nyuma amagambo avuga ngo hari bamwe mu banyeshuri ba Lefebvre bategaga amatwi amagambo ye babishishikariye, kandi abo nibo bajyaga kuzakomeza kwamamaza ukuri nyuma y'uko ijwi ryumvikana ry'umwigisha wabo ricecekeshwa. Umwe muri abo ni William Farel wakomokaga ku babyeyi b'inyangamugayo bari baramwigishije kwemera inyigisho z'itorero akazizera bidasabye gusobanukirwa. Uyu William Farel nawe ngo yasengeraga mu itoro Kiliziya Gatolika. Noneho ngo William Farel yari yarafashe izo nyigisho nk'ihame, atiriwe asaba ubusobanuro bwazo. Yashoboraga kuzirwanira akaba yanazipfira, ariko ngo ibyo bintu yari yarafashe ibintu ababyeyi be bari baramubwiye, nta busobanuro na bukiya ngo yari afite bwabyo. Bakomeje bavuga ngo iyo abasha gutanga ubuhamya bwe yashoboraga kuvuga nk'intumwa Pawulo ati, nari umufarisayo mu gice cyarushaga ibindi byo mu idini yacu yakomezaga imihango. Farel yari umurwanashyaka w'itorero ry'i Roma, bityo yari afite umuhati mwinshi wo kurimbura abantu bose bashoboraga gutinyuka kuvuguruza itorero. Nyuma yaho ubwo yavugaga kuri icyo gihe cyo mu mibereho ye, yaravuze ati, iyo numvaga umuntu avuga kandi avuguruza papa, nahekenyaga amenyo nk'idubu ryarakaye. Uyu mugabo bita William Farel rero wigishwaga na Lefebvre mu by'ukuri ngo yari ameze nk'uko Pawulo yari ameze mbere akiri Sawuli atarahinduka, uburyo ngo yarwanaga ishyaka ry'itoro rya Kiyahudi, ariko ibyo bintu akabirwana mu by'ukuri nawe atumva ubusobanuro bwabyo neza. Niko ngo n'uyu Farel nawe yaragize gute yari ameze, kugeza ubwo ngo iyo yabonaga umuntu uvuga nabi ubupapa ngo yumvaga yahekenya amenyo akumva mu by'ukuri yamurimbura yamukuraho. Ariko mushobora kwibaza ukuntu ibi bintu by'uyu mugabo byaje gusoza. Ibi bintu biratangaje cyane, ndagira ngo nze kubibabwira, kandi ibi bintu biraba biri kwerekana neza n'ubundi ikintu kigomba kubaho muri iyi minsi yacu mu buryo budasanzwe. Reka mbabwire, uyu mugabo bita William Farel, ushobora kwibaza umuntu warwanaga ishyaka rimeze gutya ku itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma, ushobora wenda gutekereza ngo niko byaje gusoza ameze. Ariko ngo yaje gusobanukirwa n'umucyo, maze amaze gusobanukirwa n'umucyo nawe yakira ubutumwa bwa kigorozi. Ndagira mbabwire yuko n'iki gihe turimo hari abantu benshi cyane, nababwiye yuko Imana mu byanditswe cya 18 hari umuburo ihereza abatuye isi,
irabahamagarira kuva muri Babuloni. Hari abantu benshi cyane bakiri muri Babuloni, hari abantu benshi cyane bari mu matoro ya giprotestant asenga ku munsi w'icyumweru w'ikinyoma, hari abantu benshi cyane bakiri mu itoro kiliziya gatolika ry'i Roma kandi bayikunze kandi bumva yuko iryo torero banarimenera amaraso, ariko abo bantu bakaba batazi amahano, bakaba batazi ibizira iryo torero ryibitseho, bakaba batazi inyigisho z'ibinyoma iryo torero ryigisha, kubera yuko ariko ababyeyi babo babibabwiye. Ibyo bintu nuko babifashe, ariko igihe ngo umucyo uzabarasira abo bantu bazasohoka mu itorero maze bifatanye n'abubaha amategeko 10 y'Imana. Uyu nguyu William Farel, kandi mu gihe wenda najya ku murimo William Farel n'uburyo yaje guhinduka n'umurimo yagiye akoze, ndagira mbabwire ko abantu bari mu itoro kiliziya gatolika ry'i Roma ndetse no mu matora ya giprotestanti aruka ku munsi w'icyumweru w'igihimbano, benshi cyane ijambo ry'Imana rivuga ko ngo bazumva ubutumwa. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana mu gice cya 18 bavuga ngo ni ubwoko bw'Imana. Ijwi rirenga rihamagarira abantu gusohoka rikavuga ngo ubwoko bwanjye ni muwusohokemo. Aba bantu ngo bazasohoka muri Babuloni muri iyi minsi yacu mu butumwa bugiye kubwirizwa bugabwirwa buri muntu wese, kandi ngo bazasohoka nabo bifatanya n'abakomeza amategeko 10 y'Imana, maze bose bavuge mu ijwi rirenga. Bazaza mu isaha ya 11, iyi saha turimo ya 11, maze bakorane n'abantu b'Imana umurimo uheruka. Ndagira mbabwire yuko nubwo mubona abantu benshi cyane bayobejwe, abantu benshi cyane batazi iyo biva niyo bijya, uvuga isabato y'ukuri yo mu ijambo ry'Imana ntibamenye ngo biravaye birajya hehe, ariko Imana yiteguye gutanga ubutumwa muri iyi minsi iheruka, kandi imitima myinshi yaboheye kuri Satani, imitima myinshi izacika umwanzi. William Farel rero iki kintu cyabayeho kiratangaje, nicyo nabasomeraga. Uyu mugabo reka mbabwire ikintu cyaje kuba, nuko yaje guhinduka cyane, nubwo mu by'ukuri yari yariziritse cyane ku nyigisho za kiliziya gatolika y'i Roma, ariko uyu mugabo yaje guhinduka kugeza ubwo nawe yaje gukora umurimo w'ubugorozi. Iyo turebye ku ipaji ya 38 muri kino cyigisho tubona amagambo akomeye cyane, ngira ngo mbasomere. Hari amagambo akomeye ngira ngo mbasomere ku ipaji ya 38 kugira ngo murebe umurimo uyu mugabo yaje gukora. Baravuze ngo mu myaka ya mbere yo kuba mu buhungiro bwe, imbaraga ze yazikoresheje yamamaza ubutumwa bwiza mu gihugu yavukiyemo. Yamaze igihe kirekire abwiriza mu baturage b'igihugu cye hafi y'urubibi, aho yari maso yitegereza urugamba kandi agafasha abantu kubw'amagambo yatera ubutwari n'inama ze. Kubwo gufashwa n'izindi mpunzi, inyandiko z'abagorozi b'Abadage zasobanuwe mu rurimi rw'Igifaransa, kandi izo nyandiko ndetse na Bibiliya y'Igifaransa bisohoka mu macapiro ari byinshi. Ibyo bitabo byagurishijwe n'ababwirishabutumwa ibitabo mu Bufaransa ari byinshi. Ababwirishabutumwa ibitabo babihabwaga ku giciro gito, maze inyungu bakuragamo ikabafasha gukomeza gukora uwo murimo. Nimwumve wa mugabo nababwiraga, maze muhite kumubona ipica y'ibintu bigiye kuba muri iyi minsi. Mwebwe reka mbabwire, nimureke twebwe tujye mbere. Ijambo ry'Imana rivuga yuko abantu bari muri Babuloni benshi cyane bayobejwe bagomba gusohoka. Imana ifite uburyo igiye kwikorera kugeza ubwo ikabakaba ku mitima y'abantu bayobejwe. Abantu baruka isabato y'ikinyoma itaba muri Bibiliya, isabato yashyizweho n'umwami Constantino na Papa Silvestre wa mbere. Nababwiye ko byatangiye mu mwaka 314, ariko bishyirwa mu bikorwa neza muri 321. Abantu benshi cyane basengera mu itoro kiliziya gatolika ry'i Roma ibyo bintu ntabyo bazi, barabihishwe kubera ko bigira mu dutabo twa gatigisimu, kubera ko bigira mu gitabo bita igitabo cy'umukristo n'utundi dutabo twishi cyane turimo uburyarya. Abo bantu nubwo bwose bari muri ibyo binyoma, abenshi ntabyo bazi, bumva bakunze Imana cyane, ariko Imana igiye kuzakora ikintu cyo kuzamurika umucyo wayo kugeza ubwabo bantu bazabohorwa ku ngoyi z'umwanzi Satani, maze bakifatanya n'abantu b'Imana bakomeza amategeko 10 y'Imana. William Farel, Imana yaje kumumurikira kugeza ubwo yaje gusobanukirwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana,
maze none iyo turebye kuri no paragrafi ya 2 paji 38 mushobora kumva umurimo uyu mugabo yaje gukora, kandi uyu mugabo niwe wasubikuye aho umugabo bita Lefebvre wo mu Bufaransa yaragereje. Ndimo ndababwira iki gice cyane, ndagenda mbabwira uburyo uwo mwijima wari ubuditse mu Bufaransa Imana yagiye utamurura yifashishije abagabo bari bashize amanga kandi bari barashimikiriye mu guhagararira Imana. Ndagira mbabwire inshuti bavandimwe, igihe twigaga igice cya 3 kivuga ngo igihe cy'umwijima mu by'umwuka, twabonye yuko ubu ngubu tugeze ku manywa y'ihangu y'ubupapa, ariko amanywa y'ihangu y'ubupapa ngo asobanuye umwijima ubuditse ku batuye isi. Igihe mushobora kumva ku isi yose muri za ibinyamakuru byose biri gushyira hejuru bivuga ati Papa Francis ni umugabo w'intwari. Naherutse kubona filime yasohotse ejo bundi cyegeranyo bakoze barimo bataka Papa Francis, bavuga ngo ni umugabo mu by'ukuri w'indashyikirwa. Iyo urebye ku Twitter ubona yuko mu minsi yashize bavuze yuko kuri Twitter nta muntu ukurikirwa nk'umugabo bita Papa Francis. Isi yose ndetse n'ibihugu byinshi biri kuvuga yuko yari we mugabo wari ukeneye muri kino gihe. Igihe cyose rero uzabona ubupapa mu by'ukuri bugeze ku manywa y'ihangu, ukabona yuko bwashyizwe hejuru cyane, uzamenye yuko icyo gihe ubwo isi yamaze kwinjira mu gihe cy'umwijima. Ubu rero turi mu gihe cy'umwijima ukomeye cyane kandi ubuditse umeze nk'umwijima wari uriho mu gihe cy'umwami Francis wa mbere, mu gihe cy'uyu mwami w'Ubufaransa. Ariko iki gihe nibwo Imana ikeneye abagabo nyabagabo, nibwo ikeneye abagore bashikamye ku ijambo ry'Imana, nibwo ikeneye abasore, nibwo ikeneye abakobwa bakwiriye kuyihagararira, nk'uko turi gusoma aba bagorozi Imana yagiye bakoresha bagahagararira umurimo wayo. Baravuze ngo Fareri yatangiye umurimo we mu Busuwisi yiyambitse umwambaro w'umwarimu woroheje cyane. Yagiye mu karere ka kure maze yitangira kwigisha abana. Uretse inyigisho zisanzwe yabagezagaho, yanakoranye ubushishozi maze atangira kujya abigisha ukuri kwa Bibiliya, yiringira ko azashobora kugera ku babyeyi akoresheje abana. Hari bamwe bemeye ukuri yigishaga, ariko abapadiri barakomeje baza guhagarika umurimo we, maze bahagurutsa abaturage babaswe no gukurikiza imigenzo kugira ngo bawurwanye. Abapadiri babwiye abantu bati buriya butumwa ntibushobora kuba ubutumwa bwiza bwa Kristo, kubera ko kububwiriza bitazana amahoro ahubwo biteza intambara. Reka mbabwire, iyo turebye muri Matayo cya 10 ku murongo wa 34, ndifuza yuko mbasomera amagambo ahari. Iki kintu kiratangaje, iki kintu cyitwa ngo ubutumwa buteza intambara. Ndagira ngo ngire ikintu nkibabwiraho. Ibi gitabo Matayo cya 10 umurongo wa 34 hari amagambo Yesu Kristo yavuze, ngira ngo nshuti bavandimwe twe kuzagwa mu mutego w'umwanzi. Umwanzi ari kugenda yigarurira imitima y'abantu benshi, ndetse kugeza ubwo no mu itorero ryacu abantu batabamenge bazagwa mu mitego y'umwanzi igenda yiyoberanya mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yesu Kristo yavuze amagambo ku ipaje ni ku gice cya 10 umurongo wa 34 yaravuze ngo, Matayo, mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Kuko naje gutanya umwana na se, umukobwa na nyina, umukazana na nyirabukwe, umukazana na nyirabukwe. Igitabo cy'intambara ikomeye, hari icyo nifuza gusoma kuri aya magambo ku cyigisho cya 2. Icyo cya 2 kivuga ngo itotezwa ryabo mu binyejana bya mbere. Hari icyo bavuze kuri aya magambo, baravuze ngo ku ipaji ya 37 baravuze ngo, none se ni mu buhe buryo ubutumwa bwiza bushobora kwitwa ubutumwa bw'amahoro? Igihe Yesaya yahanuraga kuvuka kwa Mesiya yamwise umwami w'amahoro. Igihe abamarayika bamenyeshaga abungeri b'intama ko Kristo yavutse, bararirimbye mu bibaya by'i Betelehemu bavuga bati, mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana, no mu isi amahoro abe mu bo yishimira. Aya magambo abahanuzi bavuze asa n'avuguruzanya nayo Kristo yavuze ati, mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro mu isi. Sinaje kuzana amahoro, ahubwo naje kuzana inkota. Yesu Kristo ngo ni umwami w'amahoro, nyamara ngo ntiyaje kuzana amahoro. Mbese ibi bintu bishobora guhura gute?
kandi iki kibazo na n'isa kiracyari ikibazo. Ntabwo abantu bajya bumva uburyo ubutumwa bwa Kristo umwami w'amahoro, ubutumwa mu by'ukuri bwabwirizwaga n'umuntu w'umugwaneza, icyo gihe ngo bushobora no gusoza butabaye ubutumwa bw'amahoro. Abantu benshi cyane iri korosi bajya barigwamo kandi bigasoza barwanya abantu b'Imana, bavuga yuko ngo abo bantu ngo nta mpuhwe bagira, bavuga ko abo bantu ngo mu by'ukuri ngo batifuriza amahoro ngo sosiyete, kubera kutumva ibi bintu uburyo ubu butumwa aya magambo ahuye. Baravuze ngo ubutumwa bwiza ni ubutumwa bw'amahoro. Abantu baramutse bemeye kubwakira kandi bakabwumvira, ubu Kristo ni gahunda yazanira isi yose amahoro. Bose ni gahunda yazanira isi yose amahoro, ubwumvikane ndetse n'umunezero. Ubu Kristo buhuriza bemera inyigisho zabwo bose mu isano y'ubuvandimwe bwimbitse. Icyazanye Kristo ni ukunga umuntu n'Imana, bityo akunga n'umuntu na mugenzi we. Nyamara abatuye isi benshi bakoreshwa na Satani, ari we mwanzi kabuhariwe wa Kristo. Ubutumwa bwiza bubigisha amahame agenga imibereho inyuranye cyane n'ingeso zabo n'ibyifuzo byabo, maze bigatuma baburwanya. Banga ubutungane bushyira ku mugaragaro ibyaha byabo kandi bukabaciraho iteka, maze bigatuma barenganya abababwiriza kugira imibereho igendera ku mabwiriza yabwo y'ukuri kandi atunganye. Ni muri ubwo buryo ubutumwa bwiza bwiswe inkota, kuko ukuri bwigisha kubyutsa urwango n'amakimbirane. Ndifuza kongera kubasomera amagambo hano n'ubundi twigeze dusoma ejo bundi ku ipaji ya 38, ku ipaji ya 38 kuri paragrafe ya nyuma baravuze paragrafe ya nyuma y'icyigisho cya kabiri baravuze ngo hari ikindi kibazo amatorero yo muri iki gihe cyacu agomba kwitaho. Intumwa Pawulo yaravuze ati abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo Yesu bazarenganywa. None se kuki kurenganya ubwoko bw'Imana bisa n'ibyacoboye cyane? Impamvu imwe rukumbi bitera nuko itorero ryataye kwera kwaryo rigakurikiza iby'abisi bakora ku buryo nta gituma barirwanya. Ntabwo iyobokamana ryo muri iki gihe cyacu rirangwa n'imico itunganye yarangwaga kwizera kwa Gikristo kwabo mu gihe cya Kristo nabo mu gihe cy'intumwa ze. Impamvu imwe rukumbi ituma muri iki gihe ubukristo busa n'ubufatanyije n'isi, nuko ko abakristo badohotse bagashyigikira icyaha, nuko kandi bakabije kutita ku kuri gukomeye ko mu ijambo ry'Imana, nukubera ko gukiranuka kuzima kugaragara mu itora ari guke cyane. Nihaba hivugurura mu kwizera n'imbaraga byarangaga itorero rya mbere, muzirebera uko umutima wo kurenganya uzongera ukabaho kandi imiriro yo kurenganya izongera gukongezwa. Bavandimwe, Yesu Kristo yabaye muri iyi si, ingirwa abakristo ziyitiriraga ubukristo zitari zifite ukwera mu mico, kubera yuko imico ye yaciragaho iteka iyo mico y'izo ngirwa abakristo byasoje zimwanze ndetse bisoza zimubambye. Ariko biratangaje kubona muri iyi minsi abantu bavuga ngo ni abantu bahagarariye Imana, ubona yuko mu by'ukuri babana n'abapagani, ukabona abo bantu nta kibazo na gito bajya bagirana. Narababwiye ngo niba mu by'ukuri atari bo bakwihanishije, hari ikintu kimwe njya mbwira abantu kandi gikomeye. Ntago abantu bose ari bo bihaniye, ntago abantu bose bihaniye, ahubwo bashobora kuba bari kwihanisha abitwa abakristo. Reka masomere amagambo ateye ubwoba ari ku ipaji ya 36, paji ya 36 mu gitabo cy'intambara ikomeye. Ngiye nababwiye iki kintu ngo tugitekerezeho cyane, kuko umuje w'Imana yavuze ngo hari ikindi kibazo amatora akwiriye gutekerezaho, kwibaza muri iyi minsi. Kandi icyo kibazo ni ikibazo kivuga ngo kuki muri iyi minsi abantu bitwa abakristo bahuza n'abisi ukabona baragenda umujyi umwe. Ibyo bintu biterwa nuko abapagani bashize mu isi, byatewe n'iki ibyo bintu? Cyangwa nuko abapagani batwihanishije kugeza ubwo mugani nk'uko ijambo ry'Imana ryavuze nta kintu tugitandukaniraho. Ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo nihabe hivugurura nk'iryo mu bihe bya mbere, murebe uburyo itandukaniro ritakora iboneka. Paji ya 36 banditse amagambo akomeye cyane. Ku iparagrafe ya nyuma baravuze ngo abakristo bo mu itorero rya mbere bari abantu badasanzwe, imyitwarire yabo itagira amakemwa no kwizera kwabo imyitwarire yabo itagira amakemwa no kwizera kwabo kudakebakeba
byahoraga ari ikirego kibuza amahoro abanyabyaha. Nubwo bari bake batagira umutungo mwinshi, badafite imyanya ihanitse n'ibyubahiro bikomeye, bateraga ubwoba inkozi z'ibibi z'ahantu hose imico yabo n'inyigisho zabo byamenyekanaga. Niyo mpamvu abanyabyaha babangaga nk'uko umunyabibi Kayini yanze murumuna we Abeli. Bari abantu badasanzwe abakristo mu itorero rya mbere. Imico yabo izira amakemwa yahoraga ari ikirego ku nkozi z'ibibi. Ndashaka kugaruka ku magambo nasomye. Tugaruka ku ipaji ya 38. Yo nshaka ko tugaruka tukagira icyo tuvuga. Umutego umwanzi agenda atega yubikiriye ariko ashaka kuzana ikindi kintu. Fareri baravuze ngo abapadiri babwiye abantu bati buriya butumwa ntibushobora kuba ubutumwa bwiza bwa Kristo kubera ko kububwiriza bitazana amahoro ahubwo biteza intambara. Mbese tuti bavandimwe, twaba noneho twumvise neza ko ubutumwa bwiza bwa Kristo ubundi atari ubutumwa bw'amahoro, ari ubutumwa ahubwo ni inkota. Kubera ko iteka ryose ntago abantu bose abazabwemera buzabahuriza mu isano y'ubuvandimwe, kandi abatazabwemera buzahita ko bubyutsa muri ikintu gikomeye cyane cyo kurwanya ababuvuga, maze ubutumwa bwa Kristo ntago buzabukira ubw'amahoro ahubwo bugomba kuba inkota. Ubu ngubu ujya kumva nko mu itorero ry'Abadivansi umunsi wa 7 ukajya kubona ukabona umubwiriza ubutumwa bwo kwihana, uvuga icyaha mu izina ryacyo, urarikira abantu kwihana dore ko n'ubundi abihannye aribo bazajya mu ijuru. Buriya abantu bakunda ubutumwa mu by'ukuri, reka mbyite ubutumwa bwa Satani, kubera yuko ubutumwa butabwira abantu ibyaha n'ikibazo bafite n'uburyo bategereje gihonomu. Ni ubutumwa bumeze nk'ubukirigita abantu bagaseka, ariko buzasoza abantu bisanze gusa mu muriro utazima. Imana ikeneye abantu bahaguruka bakavuga icyaha mu izina ryacyo. Mu gitabo cy'Abami n'Abahanuzi bavuga ku cy'umuhanuzi ku cyigisho kivuga ngo mu mwuka no mu mbaraga bya Eliya, baravuze ngo Imana ikeneye abagabo nka Natani bavuga bati uwo mugabo ni wowe. Bavuga kuri aya magambo baravuze ngo hari abantu benshi cyane bavuga bati mu by'ukuri ntago icyaha gikwiriye cyangwa se ubutumwa bwawe bukwiye kuvugwa herurwa mu buryo bumeze buryo bene ako kageni. Ariko ndagira mbabwire ngo ijambo ry'Imana tuvuga ngo hakenewe abagabo nyabagabo bameze nka Natani, nk'uko Natani yeruye akabwira Dawidi akavuga ngo uwo muntu ni wowe. Elina White yaranditse kuri ayo magambo aravuga ngo mbese n'iryari ku mpimbi zacu hazongera kumvikana ijwi ry'impuruza. Ndagira mbabwire ko iryo jwi ry'impuruza muri iyi minsi yo rivuzwe, bamwe mu bayobozi bavuga nk'aba bapadiri bakavuga bati uyu mwigishwa ntazagaruke no gukoresha n'amavuna, ntazagaruke no gukoresha ivugurura, arimo aratanya abantu, ubutumwa bwe ntabwo bwakunga umukumbi. Mu by'ukuri icyo ari gukora gusa ni ugutatanya itorero. Ikintu kiratangaje cyane bavandimwe. Hakwiriye kuba ikintu cyo kwitonda, abantu bagatandukanya cyane mu by'ukuri ibyiyumviro biyumvamo n'amarangamutima yabo, kubera yuko abantu benshi cyane bazarwanya Imana batazi ko ari Imana barwanyije. Niyo mpamvu ngira ngo dukomeze twirebere icyo iki cyigisho kitubwira. Ahangaha iyo turebye tubona ikintu gikomeye cyane yuko uyu William Fareri kimwe mu kintu yagomeje gukora, yagomeje kugenda ngo bagendaga batanga Bibiliya, batanga inyandiko. Rero reka mbabwire ikindi kintu gikomeye cyane. Iyo turebye umurimo abagorozi bakoze, umuzagende muhere duhereye kuba Vodua, tubona ko batanze inyandiko. Iyo tugiye tukajya ku bagorozi bose bagiye babaho, tubona ko bagiye batanga inyandiko. Iyo turebye ba Martin Luther, tubona ko ariyo ntwaro bifashishije barwanya ubwaka, ndetse n'umurimo wabo barabwirizaga ko bagatanga inyandiko. Ndetse n'abantu benshi cyane twabonye. Ariko inshuti bavandimwe, ndajya babwire ko uyu murimo Imana ikwiriye kuwutwigisha cyane cyane muri kino gihe, kubera yuko n'ubundi ubutumwa
uburyo bwose tubwirizamo bigiye kuzagira ku iherezo, maze inzira imwe rukumbi tuzaba dusigaranye niyo kubwiririsha ubutumwa inyandiko. Niyo mpamvu nk'uko umuja w'Imana yabivuze, ubutumwa bukwiriye gutangira gushyirwa mu tunyandiko dutoya twa boroshire, maze isoni zigashira. Nimureke ibintu by'isoni bishire muri twebwe, dutangire dutanga inyandiko. Ndabinginga cyane, ndababwira yuko ubu twinjiye mu gihe cy'ijwi rirenga riheruka. Twinjiye mu gihe buri muntu wese akwiriye gusaba Imana ikamwifurira impano ashobora gukoresha. Niba ari ugutanga inyandiko, niba ijambo ry'Imana ryavuze ngo mwebwe muzazitanga abamarayika bazaziherekeza, nimusabe Imana iturinde isoni. Nimureke Imana iduhe guhangara abantu tubahereza izo nyandiko, kuko abamarayika bazaziherekeza. Ubugorozi bwakomeje kugenda bujya mbere, ariko ntabwo mu by'ukuri n'ubwo bwose habonekaga ababurwanya nk'uko muri kugenda mubibona. Ndifuza yuko mbabwira ku wundi muntu waje kuboneka, undi mugorozi, undi muntu ijuru ryaje mu by'ukuri kuzamura, undi muntu ijuru ryaje, undi mugabo waje kuboneka mu gihugu cy'Ubufaransa, kandi nawe waje gukora umurimo ukomeye cyane. Ni umugabo bita Louis de Berke. Ndifuza ko tugenda turebera kuri bano bagabo, tukareba uburyo bahagurutse, kandi noneho tukareba n'umurimo bakoze n'icyo bahagarariye. Ndajya mbabwire yuko iyo turebye nk'umuntu bita William Farel, tubona yuko mu by'ukuri ahagarariye abantu bazaza mu isaha saa 11 bavuye mu itoro Kiliziya Gatolika ry'i Roma. Ariko nk'uyu muntu bita Louis de Berke, tubona yuko ahagarariye abantu bazava mu myanya ikomeye cyane mu bategetsi, maze nabo bakifatanya n'abubaha amategeko y'Imana. Kuko ngo uyu Louis de Berke yari umwana w'ibwami mu kiyobozi hejuru cyane. Ariko reka dusome ibya Louis de Berke n'uburyo yaje kwemera ubutumwa bwa Martin Luther ndetse akemera ubutumwa bw'abagorozi. Hari amagambo hano bavuze, nifuza ko mbasomera. Ku ipaji ya 56 baravuze ngo uwitwa Louis de Berke yari yaravukiye mu rugo rw'abakomeye, yari umuntu w'intwari. Ndajya mbabwire mu byigisho, mu butumwa bugomba gutangwa mu ruheruka, cyangwa se ubutumwa buheruka bw'ijwi rirenga, mu ntambara ikomeye bagaragaje yuko ngo ubwo butumwa ubwo tuzajya tujyanwa mu nkiko, hari ubutumwa buzakora ku mitima y'abayobozi, abami, abategetsi, abaperezida n'abasirikari bamwe, abenshi cyane mu bayobozi bo mu nzego zo hejuru, nabo ubwabo bazakorwaho n'ubwo butumwa, maze nabo bifatanye n'abubahiriza amategeko y'Imana. Farel rero ahagarariye abantu bazaza mu isaha saa 11 bari baraboshywe n'inyigisho z'ibinyoma za Babuloni, ariko bagasohoka. Ariko Louis de Berke ari mu mwanya w'abantu bagomba kuza bavuye mu miryango ikomeye cyane, ndetse mu bategetsi bakomeye cyane. Baravuze ngo uwitwaga Louis de Berke yari yaravukiye mu rugo rw'abakomeye, yari umuntu w'intwari kandi wubashywe cyane mu bagendaga ku mafarashi, yari ashishikariye kwiga, yitwaraga neza kandi akaba inziramakemwa mu mico. Umwanditsi umwe yaravuze ati yubahirizaga mu buryo bukomeye amategeko yashyizweho na Papa, kandi yumvaga misa n'ibibwirizwa ku rwego rukomeye. Ku mico ye yindi yongeragaho kwanga urunuka inyigisho za Luther. Ariko kimwe n'abandi benshi, ubwo yabarwaga n'Imana mu gusoma Bibiliya, yatangajwe no kuyisangamo inyigisho zitari iza Roma, ahubwo yasanzemo iza Luther. Kuva ubwo yaritanze yirundurira mu murimo w'ubutumwa bwiza. Amen. Louis de Berke ibyamubayeho biratangaje cyane nk'uko tubisomye. Nawe ngo yari yaramaramaje gukurikira inyigisho z'upapa, ariko iyo turebye ikintu cyabaye gikomeye cyane, haje kubaho ubwaka bukomeye cyane mu bugorozi bwo mu Bufaransa,
maze ngo igihe abantu bumvaga izi nyisho z'aba bagorozi abo bita ba Lefebvre, ba William Farel ndetse na Louis de Berke, ubutumwa bari barigishije ndetse ngo bagakurikira n'ubutumwa Martin Luther yari yarigishije, umwanzi yaje kuvanga, maze ngo haguruka irindi tsinda ry'abantu bavugaga ko ngo baje kuza gushyigikira ubugorozi, ariko mu kumushyigikira bagira ubwaka, bakora ibintu mu by'ukuri bagira ishyaka, ariko ishyaka ritari mu ubwenge. Iyo turebye mu Bakorinto, mu Baroma Plito, mu Baroma igice cya 10, hari amagambo nifuza kubasomera y'icyabaye hano ngiye kubabwira mu Bufaransa, kandi natwe icyo kintu dukwiriye kwitondera cyane mu gihe tubwiriza ubutumwa, kubera yuko igihe cyose cyabaho cyaba ari ikintu giteye akaga cyane, kandi akaga kizageraho ntigatandukanye n'akaga kabaye hano mu Bufaransa bitewe n'ubwaka mu bantu biyitiriye ubugorozi. Igice cya 10 Abaroma umurongo wa 1, bene data ibyo mutima wanjye wifuza n'ibyo nsabira abisiraheli ku Mana ni ukugira ngo bakizwe. Ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge. Aha tubona abagabo baje guhaguruka ngo baje gushyigikira umurimo w'ubugorozi, bafite ishyaka ryinshi cyane, ariko iryo shyaka ngo ntiryavaga mu bwenge. Ryari ishyaka ritewe na Mwuka Wera. Byagenze gute? Bamaze kubona ubugorozi bwakozwe na Martin Luther, Lefebvre, William Farel ndetse na Louis de Berke, ngo byaje kugeraho ngo abantu benshi cyane ngo barahaguruka ngo baje gutera ngo gufata mu mugongo cyangwa se gutera imbaraga ubugorozi bwari bwarahagurukijwe n'abo bagorozi. Maze noneho ikintu gikomeye cyane bakoze, ngo banditse inyandiko nyinshi cyane zasebyaga itoro Kiliziya Gatolika, maze noneho kandi ngo bandika izo nyandiko barazikwirakwiza mu gihugu cyose cy'Ubufaransa, maze ngo baragenda izo nyandiko ngo banazishyira ku rugi rw'umwami w'abami Francis wa mbere. Icyo kintu ndagira mbabwire ko kugikora bari bakoze ikintu biganye ikintu Martin Luther yakoze, kubera ko Martin Luther yari yafashe inyandiko akagenda agafata inyandiko akamanika 95 ku rugi i Wittenberg. Nabo ngo baravuze bati natwe reka dufate ibi bintu byose tugende noneho tugende tubimanika ahantu hose mu Bufaransa, maze noneho tugende tunatinyuke tubishyire no ku rugi rw'umwami w'abami. Icyo kintu reka mbabwire, ikibazo si ukugikora, ahubwo icyo kintu nuko bagikoze batowe na Mwuka w'Imana, barebeye ngo kubyo abandi bigisha bababanjirije bakoze. Burandagiye mbabwire ko hari akaga gakomeye cyane ku mubwiriza uwo ari we wese uzajya kubwiriza ubutumwa agashaka kwigisha nk'undi mubwiriza ngo uko yigisha, agashaka ubutumwa yumvise akabutera uko yabwumvise, ariko Mwuka w'Imana atabanje kubimwemeza ngo amwumvishe ko ubwo butumwa ko kari we ubumuhaye. Ntabwo ikibazo ari ukumva ubutumwa umuntu yigishije ngo nawe wabwigisha, cyane ko buriya ni nayo systeme y'Imana. Ubundi nta muntu ugira ubutumwa bwe. Ijambo ry'Imana ni Imana yaritanze, kandi Yesu Kristo yigeze abwira abigishwa bo abati ibyo mwanyumvanye namwe aba ari byo muzagenda muvuga. Rero ibyo Imana yaduhishuriye mu ijambo ryayo, inyigisho za Kristo nizo natwe twigisha, kandi n'ubutumwa abatubanjirije bigisha natwe nibwo dusubiramo. Burya nta bintu bishyashya bidasanzwe, uretse ko Imana irushaho kugenda iduhishurira mu buryo runaka cyangwa se ubundi. Ariko nubwo bwose umubwiriza ashobora gusubiramo icyigisho mugenzi we yigishije, cyangwa se akavuga ibintu mugenzi we yigeze kuvuga, ariko buri muntu wese aba akwiriye kujya imbere y'Imana kugeza ubwo ibyo bintu agiye kuvuga akamera nk'umuntu ugiye waborotse ibintu, cyangwa se ugiye kuvuga ibintu nk'uko undi yabivuze, ariko nta buyobozi bw'Imana afite mu mutima we. Umuntu wese akwiriye kujya kuvuga ijambo ry'Imana yumva yuko ari Imana mu by'ukuri muyoboye, atari ugupfa kuvuga gusa ameze nk'uri gusubiramo inkuru abandi bantu bavuze. Kuko iyo bigenze gutyo nibwo mushobora kubona ikintu kimeze nk'ubwaka bwabaye hano mu Bufaransa, maze bigateza ingorane ikomeye cyane. Igihe bari bamaze gukora icyo kintu ngo bari kwigana ibyo ba Martin Luther bari barakoze, kandi atari Imana yabayoboye muri ibyo bintu, byasoje ingaruka zibayeho zitandukanye n'izabonetse igihe Martin Luther we yabikoraga. Kuko Martin Luther yari yabikoze mu buyobozi bwa Mwuka Wera, ariko abo bo bari babikoze mu buyobozi bwabo mu ishyaka ryabo, ariko ritava ku bwenge.
ikintu cyabayeho ni uko haje gupfa abantu benshi cyane. Nibyo ngiye kubasomera ku ipaje 157. Ni iki cyabayeho muri icyo gishusho ya Bikira Mariya. Numva ikintu bakoze muri icyo gishusho ya Bikira Mariya yari ku ruhande rw'inzira imwe, yarangijwe icibwa igice kimwe. Habayemo imivurungano ikomeye mu mujyi, abantu benshi bahururiraga kureba iyo shusho maze bakarirana umubabaro. Umwami nawe byaramubabaje cyane. Ayo yabaye amahirwe abapadiri bari babonye kugira ngo bisubize isura nziza, kuko bafashe abo bagorozi bagutse, bafashe n'ishusho ya Bikira Mariya barayangiza. None reka nsome amagambo. Maze bakora vuba vuba ngo ayo mahirwe bayabyaze umusaruro. Barashakuje bati, izi ni imbuto z'inyigisho za Berke. Ibintu byose byaba idini, amategeko ndetse n'ingoma ubwayo bigiye guhirikwa n'aka kagambane k'abayoboke ba Luteri. Berke yongeye gufatwa. Umwami yari mu rugendo atari mu mujyi wa Paris, bituma abapadiri babona umudendezo wo gukora ibyo bishakiye. Reka mbabwire, byasoje ibi bintu byose abo bantu bari bakoze mu bwaka, bise ko byitirirwa Louis de Berke, maze Louis de Berke bisoza bamwisha urupfu rw'agashinyaguro bitewe n'abo bantu bitiriye ubugorozi bakoresheje ishyaka ariko ritari mu buyobozi bwa Mwuka Wera. Baravuze ngo umugorozi Berke akirwa urubanza maze bamukatira urwo gupfa, kandi uretse gusa ko umwami Francis yajyaga kubyitambikamo akamukiza, naho ubundi umwanzuro w'urubanza washyizwe mu bikorwa umunsi rwaciweho. Ku gicamunsi Berke yajyanywe aho ari bwicirwe. Imbaga y'abantu benshi cyane yateraniye kureba uko ari bwicwe, kandi benshi muri bo barebanaga gutangara n'ubwoba kubona ko ugiye kwicwa yatoranyijwe mu miryango y'abantu bakomeye kandi b'intwari mu Bufaransa. Gutangara, akababaro, gukwena n'urwango rukaze byari byijimishije mu maso y'imbaga y'abantu bari aho. Nyamara mu maso h'umuntu umwe ho nta mwijima waharangwaga. Intekerezo z'uwari ugiye kwicwa azira ubuhamya bwe zarebaga kure y'ibyari bigiye kuba byuzuyemo umuborogo. Yiyumvagamo gusa ko umwami we amuri iruhande. Amen. Louis de Berke byasoje bamwishe, kandi ndagira mbabwire yuko ikintu cyabayeho gitangaje cyane. Nuko Berke koko nyine yarapfuye. Wenda dushobora kongera kureba ku ipaje, dushobora no kureba ku ipaje, reka turebe ku ipaje 163, paje paje 163, tugeze turebe kugira ngo turebe iby'uyu mugabo ndetse n'isomo twarikuramo nk'abantu tuvuga yuko mu by'ukuri duhagarariye ukuri. Dushobora kureba paje 163 ku paragrafu ya 2. Paragrafu ya 3 baravuze ngo abagorozi bo mu Bufaransa mu gihe bifuzaga kubona amajyambere y'ubugorozi mu gihugu cyabo nk'uko byari biri mu Budage no mu Suwisi, biyemeje gufora umwambi utyaye washoboraga gukangura igihugu cyose bakarwanya imigenzo ya Roma. Kubw'uwo mugambi ibyapa byanditsweho amagambo anenga misa byamanitswe mu Bufaransa hose mu ijoro rimwe. Ndi kubabwira iby'umurimo w'ubwaka wakozwe w'ubugorozi. Ibyapa byanditsweho amagambo anenga misa byamanitswe mu Bufaransa hose mu ijoro rimwe. Ariko aho kugira ngo icyo gikorwa cyuzuye ishyaka kandi cyatekerejwe nabi giteza imbere umurimo w'ubugorozi, cyazaniye kurimbuka atari abagikwirakwije gusa, ahubwo n'inshuti z'ukwizera kuvuguruye zo mu Bufaransa hose. Icyo gikorwa cyahaye abambari ba Roma ibyo bari barifujiye cyo mendezi yo gusaba ko abahakanyi batsembwa nk'abantu bateza impagarara bakaba inkomyi ku mutekano w'ubwami ndetse no ku mahoro y'igihugu. Inyandiko imwe yamanitswe ku rugi rw'icyumba cyihariye rw'umwami bikozwe n'umuntu utaramenyekanye niba yari inshuti yahubutse.
ikabikora, cyangwa niba yari umwanzi wuzuye uburyarya. Ibi byateye umwami ubwoba bwinshi. Muri iyo nyandiko imigenzo yari imaze igihe kirekire yubahirizwa yarwanyijwe nta kubabarira. Uko gutinyuka kurimo guhangara gushyira inyandiko ishishana ibwami byatumye umwami agira umujinya. Mu gutangara ko yamaze igihe gito atengurwa atagira icyo avuga, amaherezo uburakari bwe bwamuteye kuvuga amagambo ashishana ati, ntegetse ko abantu bose bakekwaho kuba abayoboke ba Luteri bafatwa, nzabarimbura bose. Itegeko ryashyizweho ikimenyetso. Umwami yari amaze kwiyemeza burundu kujya mu ruhande rwa Roma. Ibi bintu byakozwe bitatekerejweho. Nshuti bavandimwe, icyigisho kirimo hano kiratangaje. Ikintu dukwiriye gukuramo hano gikomeye cyane ni ikintu cyitwa, mu gihe tubwiriza ubutumwa, gukora ikintu cyose ariko twabanje gusenga. Mu by'ukuri tukumva ko ikintu cyose tuvuze, tukumva ko ikintu cyose dukoze ari ijuru rituyoboye, cyangwa se ko ari amarangamutima, cyangwa se ko ari ukwigana uko abandi bari gukora ibintu. Ubu nubwo bwose turi kuvuga ubutumwa bunakomeye, kandi reka mvuge ko bukomeye kubera ko amaherezo yabwo muzayabona, ariko dukwiriye gusaba Imana cyane, tukajya imbere y'Imana kugeza ubwo ikintu cyose tuvuze twumva yuko ari ijuru ryatubwiye kukivuga, ku buryo n'akaga ibyo bintu byazana twaba tuzi yuko ari ijuru twayoboye naryo, ntitwumve yuko ari ishyaka ritava ku bwenge. Ibi bintu rero byabayeho, byaje gusoza bitumye umuntu w'Imana yishwe, kubera yuko mu by'ukuri nyine ikintu cyari cyakozwe ntabwo cyari cyatekerejweho. Byatumye umwami arakara cyane, amera nk'ubatanze mu maboko y'abanzi. Mushobora kureba amagambo n'ubundi ari ku ipaji ya 36 kugira ngo mwumve uburyo byagenze. Paji ya 36 paragrafu ya 2 mo hagati baravuze ngo umwami, ubwo ni umwami Francis, yaravuze ati, mwabanyacyubahiro mwe, ndababwiza ukuri nk'umwami wanyu, ndamutse menye ko kumwe mu maguru yanjye kwandujwe cyangwa kwafashwe n'ubu bwandu bubi, ubwo ni ubugorozi bwa Luteri, nakubaha mukaguca. Ikigeretseho kandi, ndamutse mbonye umwe mu bana banjye yagezweho n'ubwo bwandu, sinamubabarira. Nge ubwanjye namutanga akaba igitambo. Yavuganaga ikinigarira, maze abari aho bose baririra icyarimwe batera hejuru bati, tuzaberaho kandi tunapfire itorero Gatolika. Ndagira mbabwire yuko igikorwa kimwe gishobora gukorwa n'abantu bahubutse, bitewe no kwiyitirira ngo bafite ishyaka ry'Imana, gishobora kuba inkomyi ku butumwa bwose Imana yendaga gutanga, kandi kikaba akaga gakomeye ku bantu bose b'Imana. Niyo mpamvu tuba dukwiriye gusaba Mwuka w'Imana cyane, kugira ngo ikintu cyose tugiye gukora twumve ko tuyobowe n'ijuru. Dukwiriye kwirinda cyane kuko igihe tunagezemo n'igihe gishishana, kugira ngo ubwo turi kuvuga ubutumwa bw'ubugorozi, ariko ibintu byose tubikore twumva yuko ari ijuru ribitanze. Nubwo bwose tudakwiriye gukikira ngo tubure kuvuga ukuri, ariko reka mbabwire ikintu gitangaje. None se Martin Luther niwe utarakoze ibintu bikomeye? None se abagabo nibo bakoze ibintu bikomeye kurenza ibyo Martin Luther yagiye akora? Martin Luther wavuze ngo niyo umuriro bawuvana i Wittenberg bakawugeza i Worms, ndetse amategura yose y'i Worms agahinduka abadayimoni, uwo muriro nzawucamo, kandi ngo nzakura amenyo igikoko, icyo gikoko nzagikura amenyo. Avuga ubupapa, mpamya izina ry'umwami wanjye Yesu Kristo. Mbese Martin Luther niwe wavuze ibintu byoroshye ugereranyije n'aba bantu, ariko nubwo bwose yavugaga ibintu bikomeye, yabivugaga mu buyobozi bwa Mwuka. Yarazi yuko ari ijuru rimutera kuvuga ibyo bintu. Ntabwo yakoraga ibintu gusa ari ibintu yumvisemo cyangwa se yarebeye ku byo abandi bakoze cyangwa se bakoze. Dukeneye kuvuga ibintu bikomeye koko, ariko dukeneye kubivuga tunazi yuko turi mu buyobozi bw'Imana, kuko nibwo bitazateza ikibazo. Niwo muburo ukomeye cyane hano tuba dukwiriye gukuramo. Reka mbabwire rero ngira ku musozo, tugiye kureba ku muntu wa nyuma Imana yaje guhagurutsa, ni umuntu bita John Calvin. Uyu bita John Calvin nawe Yohani Calvin nawe ni umugorozi waje kuzamuka mu gihugu cy'Ubufaransa.
igihe rero byari bimaze kugera ahaga cyane, igihe umwami yari amaze kurakara cyane, igihe yari amaze kwivumburira abagorozi, igihe abagorozi nta karurutega bari bagicibwa cyane, yuko umwanzi yari amaze gukoresha ikintu cyari gitumye ubugorozi bwangwa cyane. Abagorozi bararenganyijwe ndetse bitwa impfu mbi cyane ku buryo budasanzwe. uyu muntu wo bita Yohani Karuvine ngo yitegereje cyane uburyo aba bantu barenganywaga, maze noneho arebye uburyo ngo igihe barengwaga ndetse areba n'ibya Rwindeberi ku buryo yishwe, maze noneho akitegereza uburyo ngo abo bantu bapfaga bafite amahoro y'umutima kandi banezerewe. Yohani Karuvine ngo ibyo bintu biramutangaza cyane, kugeza ubwo ngo Imana yahise ikorera muri uwo mugabo, maze noneho ngo imutera kumva muri we havutsemo ibitekerezo byo kwibaza cyane, ndetse ahangayitse yatangira kwibaza ngo mbese aba bantu ikintu gituma babasha guhamya Imana bashikamye igihe bari kwicwa bakitwa ubona banezerewe, uyu munezero baba bawukura hehe? Mbese ibanga ry'aba bantu ryaba ari irihe? Ngo maze akomeje kubaza amakuru cyane Yohana Karuve, ngo yaje kumenya yuko ngo abo bantu intwaro bishingikirijeho cyangwa se igitabo basoma bagize umuyobozi w'imibereho yabo ari Bibiliya, ijambo ry'Imana. Maze ngo Yohana Karuve ngatangira kujya nawe kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo amenye ibanga ryaba rihishe muri icyo gitabo ritera abantu kugira imbaraga ituma bapfa bari guhamya kandi banezerewe. Yohana Karuve rero igihe yari atangiye gusoma ijambo ry'Imana, yatangiye gusoma ijambo ry'Imana, maze noneho iyo turebye, reka wenda amagambo ndeke kuvuga amagambo yanjye ku ipaje ya 60, ku ipaje ya 60 hari amagambo ku iparagrafe ya 2. Baravuze ngo ubwo yari akiri muri urwo rugamba rutagira icyo rugeraho, umunsi umwe Karuvine yagize amahirwe yo kugera ahantu abantu benshi bari bateraniye, maze ahabonera uko batwikaga uwo bitaga umuhakanyi. Yatangajwe cyane n'amahoro yagaragaraga mu maso y'uwo muntu waziraga ukwizera kwe muri urwo rupfu rw'agashinyaguro ruteye ubwoba, ndetse no kuba yarakiriweho iteka n'itorero mu buryo bukomeye. Uwo witwaga yerekanye ukwizera n'ubutwari. Uwo munyeshuri wari ukiri muto yuzuye umubabaro, maze abigereranya na kwa kwiheba kwe n'umwijima wari umugose, kandi mubereho yarumviraga itorero adakebakeba. Yari azi ko abahakanyi bashingiye ukwizera kwabo kuri Bibiliya, yiyemeje kuyiga kugira ngo nabishobora abashe kuvumbura ibanga ry'ibyishimo byabo bicwaga. Nawe yari umuyoboke w'itorero Kiliziya Gatolika, ariko amaze kubona ukuntu aba bantu bitwaga bazira ngo ubuhakanyi babaga banezerewe kandi bashikamye, ngo yumvishe yifuje kumenya ibanga ry'aba bantu bafite, maze nawe atangira kwiga Bibiliya, ijambo ry'Imana. Rero iyo turebye ku uyu mugabo bita Yohani Karuve, mu by'ukuri tubona yuko yakomeje gukora umurimo cyane. Kandi Yohana Karuve uyu nguyu ngo nawe yahise kazamuka igihe yigaga ijambo ry'Imana, nibwo yahise kabona nawe ibinyoma by'itorero Kiliziya Gatolika ry'i Roma, maze nawe yiyemeza gutangira gukora ubugorozi. Bavandimwe, iyo ndi gusoma igitabo cy'intambara ikomeye ndatangara, iyo ndebye ukuntu abantu bagiye bicwa, iyo ndebye ukuntu Bibiliya ivuga ngo twebwe ngo ibihe bituri imbere ngo ni ibihe bitigeze bibaho, iyo ndebye ukuntu izi mfunga abantu bishwe bagatwikwa bamanikwa, iyo ndebye ukuntu ari zo mfungo tugiye gupfa, iyo ndebye ukuntu ndetse ngo ibintu bidutegereje ari ibintu bikomeye cyane, nibaza niba ubu turi gusaba imbaraga izadushoboza guhagarara mu bihe nk'ibi ngibi. Umuja w'Imana yanditse ku ipaji ya 135 mu gitabo cy'intambara ikomeye ku iparagrafe ya maravuga ngo ibihe by'amakuba bidusatiriye ngo birakomeye cyane, bidusaba kuba dufite indi mibereho itandukanye n'iyo dufite ubu. Ngo ni ya mibereho abantu benshi babandi bahinyura badashobora gupfa kugeraho. Yohani Karuvine yahise afata icyemezo nawe cyo kujya mu nzira y'ubugorozi, maze atangira kugorora. Yohani Karuvine igihe ubugorozi bwari bumaze kumera nk'ubutsembwe mu Bufaransa, niwe wongeye kuzamura ubugorozi mu Bufaransa. Maze igihe Yohani Karuvine ngo yarazamuye ubugorozi mu Bufaransa, yahise afata icyemezo, maze noneho ashaka guhita ko ashyiraho icyicaro mu gihugu cy'Ubusuwisi cy'ubugorozi. Impamvu ngo yari ashyizeho icyo cyicaro mu gihugu cy'Ubusuwisi cy'ubugorozi ngo kwari ukugira ngo mu by'ukuri icyo cyicaro kibe nk'ikigiye hagati y'ibihugu bitatu yashaka ko byigarurwa n'ubugorozi. Ubusuwisi ngo bwari ihuriro ry'igihugu cy'Ubufaransa ndetse n'Ubutaliyani. Yifuza ko ibyo bihugu byose bita ko byigarurwa n'ubugorozi bwa Martin Luther, ubugorozi bwa Giprotestanti.
ariko noneho ngo igihe ngo yari amaze gushyira mu by'ukuri icyicaro cy'ubugorozi mu Busuwisi, reka mbabwire ikintu cyabayeho kandi mbabwire n'ikintu muri iyi minsi mwagiye mwibonera ko gifite ubusobanuro bwimbitse cyane. Igihe yari amaze gukora icyo kintu rero, ashyize icyicaro cy'ubugorozi, yari amaze kuzamura ubugorozi mu Bufaransa, maze noneho ahita yiyemeza gushyira n'ubugorozi mu gihugu cy'Ubusuwisi kugira ngo kibe icyicaro aho yagombaga. Ubusuwisi bwari ihuriro ry'ibihugu bitatu, Ubusuwisi, Ubufaransa ndetse n'Ubutaliyani. Nibwo noneho ngo abajezuwite, nibwo itoro cyiza gatolika, nibwo itoro cyiza gatolika ry'i Roma ryahise ko rizamura umutwe w'abajezuwite mu gihugu cy'Ubufaransa ndetse n'aho ngaho mu Busuwisi kugira ngo batsembe ubwo bugorozi bwa John Calvin yari azamuye. Uyu John Calvin mu gihe turi kwivugana niwe mugabo washinze abapresbyterienne, abo bita abapresbyterienne, ariko yari atarasobanukirwa n'umucyo wose. Hari umucyo runaka yari amaze kumenya, ariko ntabwo yari azi umucyo wose. Muri iki gihe ushobora kumva abapresbyterienne bavuga bati ibiki n'ibiki, wenda bakitira John Calvin, ariko batazi yuko mu by'ukuri bari mu binyoma byinshi cyane bya Roma, kuko Yohani Calvin we ku giti cye hari umucyo ijuru ryamugejejeho kandi koko yakoze mu gihe cye, ariko yari atarasobanukirwa n'undi mucyo wose. Maze rero abapresbyterienne muri iki gihe urababona, ariko ukabona yuko bari mu buyobe bwa Roma, kuko basenga ku munsi w'icyumweru w'igihimbano, nubwo biyitirira uyu mugabo bita Yohani Calvin, ariko ntabwo bari mu mwanya nk'uwe, kuko bo baburikirwa n'umucyo mwinshi w'ijambo ry'Imana, ariko abenshi bakawanga. Nyamara Yohani Calvin umucyo wose Imana yari yaramumurikiye mu gihe cye wose yawugendeyemo. Rero tujya ku musozo byagenze gute? Igihe Yohani Calvin yari amaze gushyira icyicaro cy'ubugorozi mu Busuwisi, amaze kuzamura ubugorozi mu Bufaransa, agashyira icyicaro cy'ubugorozi mu Busuwisi, nibwo ubupapa bwahise ko buzamura abajezuwite mu Bufaransa, nabwo buhita ko bushyiraho icyicaro mu Busuwisi kugira ngo barwanye ubuprotestanti. Mu ntambara ikomeye mujya mukunda gusoma amagambo ari ku ipaji na 70. Burya aya magambo neza agaragaza izamuka ry'ubugorozi mu Bufaransa mu gihe cy'umugorozi bita Yohani Calvin. Yohani Calvin amaze kuzamura ubwo bugorozi, amaze kwitegereza impfu abagorozi bapfaga, maze akiyemeza guhagararira ubugorozi, akabuzamura mu Bufaransa, akagahita akajya gushyiraho icyo cyicaro mu Busuwisi, nibwo noneho aya magambo yahise kasohora, nibwo ubupapa bwahise ko bushyira ubugorozi nibwo abajezuite bahise ko bafungwa mu gihugu cy'Ubufaransa, maze bahita ko banashyira icyicaro mu Busuwisi kugira ngo barwanye umurimo wa Yohani Calvin. Baranditse baravuga ngo paje ya 70, aho ubukristo bwarangwaga hose, abaprotestanti bari bibasiwe n'abanzi bakomeye. Intambwe za mbere zo gutsinda ubugorozi zari zarateye, maze Roma ihamagaza ingabo nshya yiringiye kurimbura ubugorozi burundu. Muri icyo gihe hashyizweho umuryango w'abajezuite. Bari abicanyi ruharwa, ntibagiraga icyo batinya, kandi nibo bari bakomeye mu bambari bose ba papa. Abajezuite bari baratandukanye n'inzira yose ibahuza n'abandi bantu ndetse n'ibigirira umuntu akamaro. Nta rukundo kamere rwabarangwagamo. Imitekerereze myiza ndetse n'umutimanama byabo byari byaracecekeshejwe burundu. Nta tegeko na rimwe bubahaga cyangwa ngo bagirane isano iyo ari yo yose n'abandi usibye abo mu muryango wabo. Abajezuite ndifuza yuko mu cyisho gitaha nzabiheraho nse nk'ubivuzeho mu magambo arambuye, ntabwo ngiye kubitindaho nona ku gihe cyatujyanye. Ariko abajezuite niyo yaravuze ngo barabicanyi kabuhariwe, nta rukundo rwabarangwagamo. Wababwira indahiro y'aba bagabo, izi ngabo za papa cyangwa se abambari ba papa, biratangaje cyane. Nzabivugaho mu cyisho kizakurikira, Imana nidufasha tukakiga. Ariko ngo bahise ko biyambazwa, maze nabo babahereza bashyira icyicaro cyabo mu Busuwisi kugira ngo barwanye ubugorozi. Ndetse aho ngaho mu Busuwisi, iyo turebye ku ipaji ya 71 ku iparagrafi ya 2, bahise ko bakirana rwa rukiko rwaciragaho iteka abagorozi ndetse rukabica impfu z'agashinyaguro. Ku iparagrafi ya 2 baravuze ngo kubwo kuba ubushobozi burushijeho hatanzwe itegeko risubizaho urukiko rukomeye rucira imanza abatemera amahame y'itoro gatolika. Nubwo muri rusange urwo rukiko rwangwaga unuka ndetse
no mu bihugu by'abagatolika rwongeye gushyirwaho n'abatware bakorera papa, kandi amahano y'indengakamere atakorerwaga ahagaragara yongera kujya akorerwa muri za kasho zo mu rwihisho. Mu bihugu byinshi abantu ubuhumbagiza bakuye mu myanya y'icyubahiro mu bihugu kandi bubashywe na rubanda nk'abantu b'inyangamugayo, abakomeye, intiti n'abize amashuri menshi, abapasitoro b'imbonera kandi bitanze, abantu bakundaga igihugu kandi b'abanyamuhati, abanyabwenge, abahanzi b'abahanga n'abanyabukorikori bafite impano zitangaje baricwaga cyangwa bikaba ngombwa ko bahungira mu bindi bihugu. Ndagira mbabwire yuko aba bantu baratangaje, abantu bitwa abajesuite. Nzabagarukaho wenda, reka dusoze icyisho cyacu. Ariko mu gihe dusoza icyisho cyacu ndagira nkubwire yuko ubupapa ntabwo bujya buhinduka, kandi ubupapa bufite uburyarya bukomeye cyane, uretse yuko nizeye neza ko abantu bazamenya uburyarya bwabo. Iyo turebye muri Daniel igice cya 8 ku murongo wa 23 ugakomeza, igihe Daniel yasobanurirwaga iby'agahembe gatoya kaboneka muri Daniel igice cya 8, Daniel marayika ajya kumubwira iby'agahembe gatoya, aramubwiye ngo igihe ubwo bwami buzabwenda gushira, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima, imbaraga ze ntizaba ari ize ubwe, azagira imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya, azarimbura benshi biraye, azahaguruka kurwanya umwami w'abami, ariko ngo azavunagurika ntawe umukozeho. Nubwo abantu bose babona Papa Francis agenda yahisha uburyarya mu kintu cyitwa ng'impuhwe, ngari gufasha ngo abakene, ndagira mbabwire ko ibyo bintu byose bihisha uburyarya bukomeye cyane, kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azagira imigambi ituma bashishwa byose n'uburyarya, azarimbura benshi biraye. Ndagira mbabwire yuko ubupapa bufite uburyarya, kandi ingabo bifashisha zikomeye. Nzabibabwiraho iby'umuryango witwa abajesuite mu cyigisho gitaye Imana niduka akanya. Ingabo yifasha zikomeye cyane ni ingabo zitwa ngo ni ingabo nshya, ni umuryango w'abajesuite. Mwari muzi neza nk'ibintu byabaye muri 2017, buriya ubupapa bwanga abaprotestanti kugeza ku rwego rw'uko n'ahantu ubuprotestanti buba bwarashyize icyicaro niyo haba hashize n'imyaka 100, ubupapa bugerageza kugeza buhakorera ibikorwa bimeze nko kwihimura kugira ngo bagaragaze ko banze ubuprotestanti bivuye inyuma. Mwari muzi ko ejo bundi muri 2017, iyo ugiye kureba ejo bundi ikintu cyabaye muri 2017 kiratangaje. Muri 2017 ari ikintu cyabaye gikomeye cyane. Muri 2017 hari ikintu gitangaje cyane cyabaye. Mwari muzi yuko ejo bundi igihe ubugorozi bwa Martin Luther bwashyirwaho iherezo ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10/17. Nimwitegereza neza muzi yuko inama zabayeho, inama zakozwe zakoragaho ubwo bugorozi zabereye mu bihugu bitatu. Ubugorozi bwari bufite bwari bwarateye imbere mu buryo budasanzwe. Byabereye ahantu bita muri Suwede, bibera ahantu bita mu Busuwisi, bibera ahantu bita Constance mu Budage. Mu Budage muzi yuko ariho Martin Luther ubugorozi bwe bwari bwarakomeye cyane, i Wittenberg. Mu Busuwisi niho John Calvin yari yaragejeje ubugorozi. Muri Suwede naho nshobora kubasomera, mbese ibihugu byose ubugorozi bwari bwarateye imbere, nibyo bihugu ubupapa n'ubundi bwakoreyemo igikorwa cyo kubutsemba burundu. Iyo turebye nko ku ipaje muri Suwede, na mushaka kwese mbese muri Suwede ho byari byaragenze gute. Ku ipaje ya 71 ku iparagrafe iheruka baravuze ngo ntabwo uprotestanti bwakuye imbaraga zabwo ku gukundwa no gushigikirwa n'ibikomangoma. Ibihugu bito cyane, ibihugu byoroheje by'ibinyantenye nibyo byabaye ibihome bibukingira. Ubwo umujyi wa Geneve muto cyane wari uzengurutswe n'abanzi bakomeye bacuraga umugambi wo kurimbura igihugu cy'Ubuholande, aho gikora ku nyanja yo mu majyaruguru, kikaba cyari gihanganye no koswa igitutu na Espanye. Yari ubwami bukomeye kandi bukungahaye kurusha ubundi bwose. Nibwo Suwede yari ikennye kandi ifite imbaraga nke yagejeje ubugorozi ku nsinzi.
rero cyaba igihugu cya Suwede ngo kiri mu bihugu byari byarateye imbere ku bugorozi, igihugu cy'Ubudage ibyo byo murabizi, igihugu cy'Ubusuwisi Yohani Calvin yari yaragejejemo ubugorozi ku rugero ruteye ubwoba cyane. Ariko kugira wenda mu byumve cyane, ku ipaje ya 70 baranditse, ku iparagrafu ya nyuma paje 172 baranditse ngo ibitabo byinshi byaturukaga i Geneve ndetse n'abigisha maze bakajya kwamamaza inyigisho z'ubugorozi i Geneve mu Busuwisi. Cyate nagarukira ahangaha, muri make ibihugu byari byarateye imbere ku bugorozi cyane. Ariko biratangaje kubona ejo bundi ikintu Roma yakoze gitangaje, ikintu kikwereka umujinya n'uburyo ibizirikana ibintu byabaye. Ejo bundi bajya kwihimura ku bugorozi bavuga ko baburangije, ahantu ubugorozi hose bwagiye bugatera imbere niho bagiye n'ubundi bajya kubusezerera mu Busuwisi, muri Suwede ndetse n'i Geneve. Kandi agiye ababwire yuko hari ahantu Martin Luther ejo bundi ngo yafashe Martin Luther yafashe i Wittenberg akashyira amahame 95 agaragaza ibinyoma bya Kiliziya Gatolika y'i Roma nk'indulgensiya, penitensiya, nk'uko twakunze kugenda tubisubiramo. Ejo bundi ngo bafata bashyiraho iherezo ubuprotestanti, bafashe kuri icyo gikuta aho Martin Luther yari yashyize ayo mahame byose, maze byose barabisibanga barabisiba. Ndajya mbabwire yuko ikintu cyitwa ubupapa ni umwanzi w'Imana, kandi nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze ngo ni umwana wo kurimbuka, ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose. Bibiliya niyo yabivuze. Ndajya mbabwire yuko niyo mpamvu dukwiriye guhagarara dushikamye kandi tukavuga mu ijwi rirenga, kugira ngo niba ibishoboka Imana ica inzira abantu bakiri muri Babuloni bayobejwe n'ibinyoma by'ubupapa basohokemo maze bifatanye n'ubwoko bw'Imana. Kandi ibyo bintu tukabikora dusaba imbaraga, kubera yuko iminsi dutegereje ni iminsi ikomeye cyane. Kandi ndababwira yuko ubu turimo turagerwa amajanja cyane mu buryo budasanzwe. Imana rero idufashe cyane muri kano kanya kugira ngo duhagarare dushikamye cyane. Reka mbasomere amagambo asoza, kandi aya magambo agiye gusoza niwo muburo nahereza umuntu wese twakurikiye iki cyigisho, niwe muburo nko abadivantiste bose bashobora kuzumva iki cyigisho cyangwa se bashobora kugisoma. Ku iparagrafe iheruka ku ipaje ya 71 baravuze ngo Calvin yakoreye i Geneve mu gihe cy'imyaka igera kuri 30. Abanza kuhahanga itorero rikurikiza Bibiliya, maze akurikizaho guteza imbere ubugorozi mu bihugu by'Uburayi. Ikintu cyagutindaho, yabanje kuhanga itorero rikurikiza Bibiliya. Ndabinginga cyane muri kano kanya buri muntu wese agaraye mu mwanya nk'uwa Calvin. Ndabinginga cyane ngo buri muntu wese ashingire ukwizera kwe ku ijambo ry'Imana. Ndabinginga cyane ngo buri muntu wese akora umurimo w'Imana mu buryo budasanzwe. Reka dufate igihe dutangiye dukwirakwiza inyandiko, kubera yuko igihe ni kigufi cyane. Imana idufashe, kandi kwizera kwacu gushingire ku ijambo ry'Imana nk'uko kw'abagorozi kwari kumeze, nubwo bose bagiye bagira mu bihe bikomeye cyane, ariko ijambo ry'Imana ryagiye ribabera umuyobozi utagereranywa, kandi bagiye bahabwa imbaraga bisoza banesheje. Imana idufashe cyane, kandi twongerera imbaraga, iduhe imyiteguro ikwiriye. Nibyo nisabira, ndetse bisabira n'umuntu wese uzumva iki cyigisho, namwe mu izina rya Yesu, amen. Turagushima Imana yacu, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushima icyigisho utwigishije, turakwinginze ngo amagambo yawe agire adukura n'aho tugeze. Uduhe gufata ibyemezo bikomeye, uduhe gushaka umwiteguro ukwiriye mu gihe nk'iki, mu izina rya Yesu, amen.